Ko binteranya nawe bikadutandukanya, ari we muntu rukumbi unzi mu nda no mu mugongo. Erega ndagukunda cyane, mugore wanjye. Nanjye ndagukunda cyane, mugabo wanjye. Yazanye undi mugabo mu buriri, niko gufata ikibando arahondagura bigeze. Papa Ruku. Karame, rukundo rwanjye. Unyibukije iminsi ya kera y'ubuto bwacu, ukinyita uwawe nkwita uwanjye, ubundi tukagenda mu nzira twifataniye agatoki, abatubonye bati ni abasazi, uwasaze ubundi yasara ibyo. Maze rero, urukundo rwanjye, ibyaha nagukoreye byose ndabyanze, ko binteranya nawe bikadutandukanya, ari we muntu rukumbi unzi mu nda no mu mugongo. Nanjye ibyaha nakugiriye byose ndabyanze, kuko binteranya nawe bikadutandukanya, ari wowe rukumbi unzi mu nda no mu mugongo. Erega ndagukunda cyane, mugore wanjye. Nanjye ndagukunda cyane, mugabo wanjye. Aho ngaho, aho rwose. Oya, turabashyigikiye, turahari kabisa. None se urukundo nyine. Umugabo aba aratashye mu ijoro kandi yasinze. Ageze mu cyumba cye, arebye mu mirambizo ahabona amaguru ane aho kubonamo abiri. Nuko aba arahubutse n'umujinya mwinshi, ahita atekereza ko umugore we yazanye undi mugabo mu buriri, niko gufata ikibando arahondagura bigeze aho asiga bataka, yihina mu gikoni gushaka amazi ashyushye ngo abameneho. Ageze mu gikoni asanga umugore we niho aryamye. Nuko umugore aramubwira ati: "Mukundwa wanjye, ababyeyi bawe bombi badusuye, kuko mbubaha cyane baraza mu cyumba cyacu. Nizeye ko uvuye kubasuhuza." Guyatama.